derived from the same basic elements. The southern form was perfected by Sam C. dutangiranye inkuru bavuga ngo tekinike yerekeranye no kurwana ariko nanone bifatanye n'abasinzi yuko yahimbwe n'ibice bibiri by'abantu. Drunk boxing was developed by a very proud and ruthless man with ambitions to become the most fierce fighter in the dynasty. His name was Rubber Legs. Baravuga ati mukuri hari uwayihimbye wari uwo mu majyaruguru y'Ubushinwa yitwaga Rubli, hanyuma kandi ngo uwo mu majyepfo we yitwaga Samsung. Our story opens with Rubber Legs and his student marching southward. Baravuga ngo yacu yatangiye ubwo Rubli yafashe inzira ava mu majyaruguru yerekeye mu majyepfo kujya gushaka umugabo witwaga Samsung wa majyepfo ngo washoboraga kuba yamutsinda muri iyo mirwano ngo arebe ko yamushobora koko. Hanyuma agafilime ni The Dance of the Drunk Mantis niko tugatangiye. Ni abagabo babiri gusa bombi bari abasaza, ubwo umwe yavuye mu majyaruguru akaza mu majyepfo. Uko tugatangiye nuko ni muri restaurant izi zo ku mihanda. Yego. What is it? My check, huh? Inkoko yanjye. Your check, Sam? No, inkoko yawe. It's on the house. Ndacheka inkoko yawe ntabwo iri hano. Put it on my account. Uravuga ibiki? Buri uko nje hano ndya inkoko. Sasa wa mugabo witwa Rubli wari uvuye mu majyaruguru nawe yari ahari. Afata inzira. Buretse. Ahitaguruka. You Sam Seed? Niwe Sam Seed bambwiye. Yego. Ndacheka. Sam Seed, there's no need to change his name. Nshaka kugusuzuma ndati nta mpamvu yatumusuzuma. Why? Hey now. Might be your last chance. Umvana ni Sam Seed niba ko kari wowe ashobora kuba ariyo mahirwe yawe ya nyuma. Boxer Sam Seed is widespread. Numvishe ko ngo Sam Seed uburyo urwana mari ibya mbere hano. Find out why they pray. Niyo mpamvu nje nuka mu majyaruguru nshaka kujya ngo dukine turebe utsinda undi. Agaki Sasi Rubli yari yazanye n'akanyeshuri ke ni agasore gato. Kuva mu majyaruguru nibo bahimbye tekinike ebyiri gusa uw'amajyepfo apingwa amajyaruguru n'uw'amajyaruguru apingwa amajyepfo. Dore rero yabanje kohereza akana ke. Hello Sam Seed afatanamo n'akana ka Rubli n'imicango. Dance of the Drunk Mantis niko tangiye. Karakubita. Hold on. Buretse ndarengana ntabwo ndi we dore nani nigeze nkawe nukuri ndabarahira je sindi n'umuzendo umusore saza kari kigeze umuntu utari we. Well, imposters count as well. Oh nukuvuga uratangaje. Say you're related. Nukuvuga mufitanye isano siko? Too bad. Kuva mufitanye isano kugusiga uri muzima kwanza ni bibi. Sasa bari baje kwica Sam Seed basanga agasore kihinduye nkawe nta kugasigari kazima. Hari igihe byazaba kasira. Akana karakubiswe kari kigeze umusaza utari we. Kari kigeze umusaza Sam Seed arakubita usibye ko kano kari kifuje kuba Sam Seed umunsi umwe bizanye imikasiro. Ingumi Jonogo nuko Ruburi akora cyangwa se Ruburi niko bamwita. Ako kanya Ruburi arangije ibye yafashe inzira arahava ahantu barwaniye ndetse akana bagasigara akarambo cyangwa se agapfu. Tugaruka ku yindi restaurant nizi zo ku mihanda mu Bushinwa ziruzuye. Indi restaurant yari ituranye niyo hari agasore kari karimo barakwereka ko nako gukaranga makaroni, umuceri utawibagiwe, ibirayi. Gusabura uko gakoze mu nyama boss arebye hakurya kagomba kubanza kumva ko zahiye mu kanwa. Nta mikino boss nagambonyera. Hey, you're too slow. The customers are waiting. Uratinda bakiriya barategereje. We ganane miranje ka. Harutuma miranje hariya. Usibye ko yakutse iryinyo rimwe. Ni sare zibanza kumutega utsariva. Yaraguye habuze gato. Nuko muzi urugomo rw'abasore. Ntabwo aguye sha. Here, 2 noodles. About time. Kumbe mu kibiriti bwazanyiniyemo amasazi. Kurikira. Isazi sibwo kayijombe mu biryo. Hey, waiter. Serivation banzo garuke hano sha. Ni kibazo ki? What's this? Iki ni igiki? That's just noodles. Hey, No muceri. look again. Ongera urebe. Agaki. Harimo isazi. Izi zishinzwe umutekano mu misarani. Agaki. Karayiguna. It's an onion. Biraryoshye. Agaki. Iwanyu murya amasazi. Murye. Aba nani baje ko ari nisazi.
kumba ikibiriti baje bacyujuje kuzuzamo noneho umusahani. Hey, I got some all right. Bayurebe hano noneho birimo agaki biruzuye. Ayayayaya nongere ry'amasazi. Sasa arasa n'amenyo y'uyu musore. Birye cyangwa dusubize amafaranga yacu. Urugomo. Buretse. So fast, buddy. We also found some flies. We want our money back. Turashaka amafaranga yacu kuyadusubiza dushaka indi restaurant kumbe ni wabikoze. You want trouble? We want money. Turashaka amafaranga. Hello. Kumbe uyu muntu seriva muri restaurant nawe ni umuhatari. Bamuzanye urugomo nawe ari umusore nkabo. Abamenaho ibiryo. Agaki. It's not my fault. You started. Umva ni mwebwe mu bitangiye. You stupid. Gashya butitsi. You've gone too far. Ugiye kure. Good lesson. Ukeneye ikigwa gihagije. Kavanayo izi nkoko. Uyavanayo izi mbata. Agaki imbata n'inkoko sawa. Hello. Sasa uyu yabanyeyo izi mimbi nta mikino. Ni igihe cy'imirwano. Arangandagiye. Uruki rw'umugeri. Agaki. Hello. Hello. Has. Yago kubita imbata. Inkoko. Hello. Inkoko mvuye nayo kubita imbata. Uranyikubitiye ja ntago nabishakaga. Aho mugeri. Igihe muba mwahereye muzana urugomo hano. Hello. Bahuye n'umuserivasi udakina. Abakiriya ba boss barabakubise. Yebaba we mbata urongeye. Ntabwo nabishakaga nkoko we. Very good. Uri mwiza cyane dore boss. I guess I should thank you, huh? Ndakeka ngomba kugushima sibyo? Boss. Damn it, you're fired. Ndakwirukanye. Bamwirukanye ku kazi. Akubisa abakiriya boss niyishima. Tuvuye tugaruka mu mujyi. Mu mujyi hagati hari babiri bagendaga umukobwa n'umugabo. Here's your wire. That'll be 60 cents. All right. Uraza kwishyura 60 gusa. Muzehe yanywaga inzoga afite cash zihagije kumbe bano nabajura. Umukobwa n'umusore baragendana gucunga ati abona ifaranga. Sasa dupange. Nuko yakokora. Umukobwa arabanza aragenda yuzuza ibitambaro mu nda. Muzehe yiviriyeyo ni umusaza ukuze. Agakobwa kaririza. Dore nguyu niwe uyahita yiba agafuka. Buretse gati ahita akajomba umukobwa. Aha. Tony, old bugger. Wowe urabona ibyo wakoze mushiki wanjye? Iki? Either pregnant. Ngo namutwitse inda. Wa mukobwa ni jyewe? Yego nyine nakwibagirwa se. No, your ass is covered with freckles. Wararangije maze urancika uriruka kumbe nibyenda kurujemo bashakaga kumukokora. Baramwibye ntiyanabimenye. Take him on. Umva nani? Ugomba kuriha. Njye wagomba kunyishyura. Umusaza kweri yamugize inda, yamuteye inda. Harabihitiraga nakagasore birukanye ku kazi mukanya kuri restaurant. I'm not trying anything. Mana ntabwo ngerageza kukubeshya ubusinda urajyana yameze itya. Navutse nyifite. Umva wakigo ryose wagiye wamuhereye iki? Wamuhereye iki kugira ngo indigire? Yamuhaye inda hanyuma indira byimba na mikino. Mana yanjye sibwo kirukanse. Hello. Muzehe ako kanya yari yabivumbuye ko bamwibye. Wait. My money. Ndashaka amafaranga yanjye. She deserves that. Wateye mushiki wanjye nda none uransaba amafaranga. Aho ko yampe urushyi. We nimukibe. He won't die. Uraza gupfira hano ntutame ibyanjye. Well. Hello. Icupa ryiganjemo umugeri. Muzehe arakuta kumbe dore kagasore birukanye muri restaurant nako gakubita abakiriya babandi. Kugera hano sibwo gateruye umusaza. Sibwo gateruye umusaza ngo karakiza abantu. Umujura arirukanse. Muzasigarana iki gitabaye sasa. You idiot. They've taken all I had. Wakigoryo baranyibye. With a stomach like that. Wateye uriya mukobwa inda none urifashisha amafaranga bakwibye. God. Mana yanjye. It couldn't have been my fault. When you get to my age. Uramutse urebye umusatsi wanjye ko kubona natera uriya mukobwa inda. Who's to believe that? Ntabwo ibyo nabyizera. Kubera iki sabaze nkawe batabyara. Warayimuteye nyine. Got a peg loose. Wakigoryo rero baranyibye ugiye kubyishyurira ngiye kugukubita inkingi cy'atanu. Agaki gerageza warusaza wahita zinga. Hello. Kumbe umuzehe yakuza azi gukubita. Ayayayaya ntukanyubikirisha. Hello.
You see this fist? I'll make you eat it. urabona unkubise imwe ndagukubita 10. Hello kumbe muzehe ntabwo apfa gukubitwa we ndi hano sha agati we nani urushyi we urushyi nani we hello arakubita yagikubise iki ariko se arankubita ndi umwana cyangwa mana yanjye koko izi nki koko hello gisubirayo gisubirayo muzehe arakubita yababo yongeyemo izindi kandi mana musubirayo koko hello ni nzehe barayibye uyu wari uje gutabara arabiziza uyu munsi wari umunsi w'imyako ni umunsi w'imyako urushyi wakigoryo ikindi gihe uzajya wifata neza hasi sasa ubu na nyiri igicuma hari ukuza mwishyuza wari umunsi w'imyako ku kazi baramwirukanye igisaza kirakubise igicuma cy'abandi tugaruka hakuno Make it fast, or I'll get robbed. sasa hari umusore usoresha ariko ku ngufu yaraje gushoresha ahantu umwe cyangwa ahandi ku mukecuru Me ask your husband, their family debt. You Umva, know that. umugabo wawe niwe wakabaye yishyura ariko mu gihe adahari nawe uri mwene wabo murishyura Ah, ni ukwishyura ngahe karabanza akajya kubara 2 years ago I borrowed $5. imyaka 2 yahise mwishyuye 5 kuvanamo ya yandi 2 kubera ko na ntuza TV ukuyeho Simple addition. biroroshye kugira ngo duteranye A round figure of about $400 is murishyura 400 mu madolari yuzuye kandi atavaho na rimwe Yeah, not robbery. It's called investment. ntabwo ari uko kwiba mukecuru ngenda kubwiza ukuri And even if I did, umva ntabwo nshobora kukwishyura ibyo nanazi Kanata is my body. buri munsi ni ukuza musoresha sasa uyu musoresha w'umusoro ngire ngo yarayafashe hasi hejuru mu kwiba One sell meat like you, eh? urushyi mukecuru yamuhaye urushyi You dare hit me? urankubise I'll bat you. ubu ngubu nanjye ngiye kukwigisha halo ahita avayo ni insoresore ku mukecuru ku mukecuru umujyi wuzuyemo abarya ruswa ayaya Oh, I see now, eh? You can fight, ni huh? ukuvuga urashaka kurwana reka nze tubonane kanze halo kanze mukecuru aranakubita ni umukecuru ajya kwicarira Hell with your damn investment. kwa kigo ryo fata ibyawe usohoke none ahangaha Keep here. Not gonna pay me. ntabwo mva hano utabanje kunyishyura umusoro halo umukecuru arakubita nani we ubushinwa bwa kera buri umwe yifatira guhabonye agahondagura kumbe umukecuru nawe yize karate biva kuri bya bindi nani umusoresha baramukubise yababa ubuzi n'iki cyajyanye komine koko On the skull is all the investment you'll get. niba wumva ko utasohoka ukomeza urarya n'ibindi bireshya akorera komine yababa we nzajya kuri segiteri That's all right. okay bimeze sawa sinzongera kukwishyuza hano ndigendeye kuri iki cyangwa mbonye yaguye mu muryango murabeho ibintu byarabyibagirwa fata ibyawe Caritas okay murakoze All that was nothing. ntabwo nzongera kuza gusorera hano akagongo n'akabuno bijyaniyemo twasize asohotse kumbe hari undi wari winjiye umukecuru akubitaho igicuma ni wa musaza mu kanya bibye yaravuye mu mujyi yitahiye What did I do to deserve that? nakoze iki kugira ngo mube mwankubita So mutyo you finally came back. oh finale uraje bwa nyuma turabonanye Time. No, see. oh igihe kirekire tutabonana umukecuru amushyira mu rushyi mwibuke icyo gisaza nacyo kirakubita Easy. What the hell was that for? ibyo ako nakiki While you're out drinking, I'm supposed to die. waragiye mukuru uranerana washakaga komfa sasa uyu yari umukecuru akaba ari umugore w'uyu musaza halo sibwo batangiye barahanana kubera ko bose nabatari umukecuru afite icyitwa imbaraga hanyuma n'umusaza arazifite These things cost money. ariko iki kintu kirahenze You should know. Yeah, It's you who borrows it. But byamaze ni wowe ubigura ngomba kubyangiza sasa umusaza yari yaragiye asiga umukecuru nta mafaranga amusigiye should be. nicyo bapfa halo dore nyecuru bose ni amajigija injigija gabo n'injigija akazi umukoro pesho Cricket, it's 3 years bad luck. umva ariko ugomba kuba ari umunsi mubi wanjye kubera ko burahomva mu kanya hari igihugu kimukubitiye mu mujyi gutaha imuhira dore umudamu ibyo atangiye Enough. Huh. You can damn well enjoy yourself. Never ever send me a wowe waragiye urishimisha ntabwo wigeze unekerezaho hot air. Tell me, huh? mbwira Not true. rekera ntabwo ari ukuri umukecuru arakubita igisaza cye nani
bose nabatana ko kanya arikoreye dore wa wundi wikwegaga shyira hasi inchi umugabo ku mugore we ikindi gihe uzongere umubukire nk'ubitinye kubitisha kumbe rwarwana urakora ibiki urwana ntabwo ruzi umusaza mwibuke barwaniye mu mujyi barongeye bahuriye iwabo ni we nanone ni wowe warwana we mukanya urangubise reka nza nkwigishe buretse ceceka puku suza data agaki mwite data papa agaki umuhungu wanjye ntabwo ibyo bishoboka nabaye byari se ntabwo baziranye mada ni ukuvuga igihe nari nahari waragiye maze uratembera hanze uravuga nashatse abandi bagabo ceceka uyu mwana nuwo natoraguye ndamurera ntabwo ari umwana nabyaye hanze baramutoraguye okay niwe watoraguye icyana kitagira ingeso kinkubitiye mu mujyi kinkoza amasoni umva uyu mwana afite ingeso nziza sinzi impamvu uvuga ko nta ngeso agira ariko nari norohereje amafaranga hari banki nayo yoherejemo nta mafaranga nigeze mbona agake ni ukuvuga njye muri iyo banki nayoherejemo bambwire feri ya mbere hari muri banki bayihaye amafaranga ngo uyu mukecuru ntabwo yayatanze dore konabure wa banki afite amenyo yambaye zahabu gusa Your money is quite safe here. amafaranga yawe hano ararinzwe buretse gato ntugire ikibazo akako kwiba kafasha hasi hejuru Especially like con men. ushatse wagenda ukazagaruka twayaguha Use his punching bag. amafaranga arahari umukiriya arasohoka Thank you very much. Good doing business, yes. kombe hari abandi benshi agake umuntu ufite igikweto kimeze gitya kwera manacamo we Screw off, huh? niko Go on. musohoke This is a respectable bank. iyi ni banki y'icyubahiro You buzz off. mugende ntabwo hano basaba Hold on. buretse ndekura We didn't come here to beg. ntabwo tuje gusaba Looking for your boss to discuss some business. tuje hano kubonana na boss w'iyi banki kugira ngo tuvugane ibya business You want to talk business? murashaka kuvuga business cyangwa se akazi Why didn't you say that in the first place? hari iki mutabivuze mukinjira njye nabonye urukweto nkeka ko muje gusaba kubera ko urukweto ikirenge kirorojiye hakeneye umusifuzi Course. asifura ikirenge gisubireyo When it's money that you need, niba ari amafaranga muba mukeneye muraze mukabona jewe iyi banki abakiriya bose interest plus baraza bagashaka jewe karirarira carry and confidence. Reliability is my trademark. inshingano zanjye ni ukurebera neza abakiriya kandi nanone nkabaha icyo bashaka karivugisha karanirata What's that? refund. A refund? umva ntabwo tuje kuzana amafaranga tuje gutwara amafaranga twahashyize I think that perhaps you're a bit of a screw. umva ugomba kuba ariwe nawe wabiteye amafaranga kuba atarageze iwanjye Wait. You trying to destroy my good name by accusing me of stealing? urangiza izina ryanjye uvuga ko niba reba ibyo nambaya That's what I'm with. reba ibi ngibi zabu gusa What's this reba on my... ibiri ku ntoki reba ibiri mu maryinyo Think I need anything? ubu sura avuga ko nakwiba udufaranga twawe wabuze nawe wigurira inkweto ngo ngwiki You have nothing to prove anything. ntacyo ufite kibigaragaza Here, we receipts will prove it. dore za rese zigaragaza ko koko nabitse hano amafaranga nshaka kwajya iwanjye Why should we keep quiet about kubera icyo udacecekesha kandi wavuze ko tutahabitse kamobwe mwumve aho gusakuza kandi mufite izo mpapuro tujye mu cyumba tubiganireho sasa ni akajura udafite impapuro kuri banki baguhaye gashobora kuguhekenya ngo ngwino urore kugira hano huzuyemo ibintu batanazi zahabu gusa Doing business. I must pay my respects to my greatest treasures. umva jewe iyo ndi hano muri banki yanjye kwanza maha icyubahiro only doorknobs? umva nani witubwira byinshi These things are priceless. urabona hano With great families, hari imfunguzo zituma umuntu ashobora kuba yabona amafaranga right? uru ni urwo wabikishamo And the one on the left, uru ni aho tuba dushaka kuguriza abantu baza kwiguriza abanyamuryango ba banki urwo hejuru se ababika nabo baguriza ntabwo bavuzemo ababikuza need to refund any money at all. umva aho ngaho habikwa yanjye gusa kumbe ni akajura ko mu kubakokora karabarindagiza mpaka
is no date for any repayment. The second, at least not in my lifetime. Umva mukuri mbabwira ikintu kimwe. Uramutse uje hano hari ibintu bitatu kunda kugenderaho. Kumva ibyo tukubwira. Wifata neza uzanye urutwe runini nanone urasohoka. Sasa ntabwo kashaka kubisura umwana arabanza zivanayo. Kung Fu. He's mine. Papa reka mbanze nkigishe kari akaze. Niba ari ubujura hano umuntu agukubise nk'inshi eshatu. Ubundi uravuga. Bahita batangira. Baratangira dore umujura wibera muri banki. Watch your elbow. Nani? Ni umuteka mutwe wo muri banki. Gusa umwana yafashe hasi hejuru. Spinning around. Hello. Gukubita biranga. Kagabo karamwikorera asari ari ararura ni cya kizehe. Hasi. Baba we baramwishe noneho. I've lifted you up to the clouds. Ndakeye kuhamagara nasiko mufatanye. Umucango urakomeza dore inshi nani inshi urundi rushyi. Hey Dad, I can't make it. Ntabwo nabikora kabisa kagabo gafashe hasi hejuru. You come in on your feet. Naneho nasiko zire ku maguru abiri. Nimushaka mwiteranye mbereke ko mugembimye amafaranga atari ingufu zikora. Nta mikino ihari baje babiri irebere umuryango bagashyiramo nari nisanzwe nirwara inzoka ariko ntacyo baraseka bagatangiyeho kahuye n'umusaza udakina kandi naseka. Why not try the other? Oh, good. Urayama cyane nayuma. Too heavy. Linete nizo bacomoyemo mbere. Kumbe kareba n'imirari. Amaherena ya zahabu. Ayaya, zahabu gusa. Baba we herena ryanjye. The money from January. Dore ngiri ndaza gukomeza nkwaka ibintu biwari n'amafaranga yanjye wariye. Impeta zivamo. This I'll take for interest. Ibi biraza kuba bishimishije kuko izi mpeta zo zirahenze ndabibona. Baba, allo, urushyi. Igikomo agikuramo. The dragon day. Zahabu ziracyagenda. Kugera hano uyu mukufe Real gold. zahabu ya nyayo. Reka iki nacyo ni icyanjye. Banguroga muzatangiye kwambura umuntu bacyambara ari babiri. Sasa kuva waranze kunyishyura akimwamburana agake igikoma kiri he? Sasa urabizi ubu nubwo nakwigendera. Mana yanjye ko kuboko ko cyundenganyije mana. Aka kagofero karahenze arakamwaka amushyiraho icyana kigenda. We mana yanjye akagabo kariririye imana. Ubu ndakeka izuru ni ribi nk'iryanjye. Hello yari yarikubise ryatukuye. Iyo ngofero ikwiye kuba iyawe igisafuriya. Urutwe mu gisafuriya niyo igomba kuba ingofero noneho. Umwana nawe yongerayo baba we nzongere nibe muri iyi banki we. Twasize karira tugaruka hakuno bari batashye. Kurikira. Here's some tea. It's hot. Akiraga kawa papa. Wow, Moneyback's Kung Fu, it's really good. He's not so good. It's you're so awful. That's true. But if you taught me Kung Fu, then perhaps I'd win. Papa, iriya Kung Fu yuriya mugabo wari muri banki ni nziza undatereka da. Nuko nawe nta kigenda. Noneho nyigisha Kung Fu se yahise amuseka. Me teach you to fight well, you great. Yewe nkwigisha kurwana neza warasaze cyangwa? No talent. Kwazana n'amahirwe ugira nta mpano yo kurwana ugira uri ikigoryi. She said when you came back. Mama yarambwiye nugaruka. Father, demonstration. Oh, wa mwana we niko Pwiki. Ereka siko uburyo usigazemo Kung Fu. Pwiki ajya kwereka se. Mwibuke Pwiki ni umwana mutoragurano. Hello. Ajya kwereka se icyazi. Agaki. Izo nogo ni mukecuru wamwigishije ntabuze gato cyari kimenetse. Almost. Mama nago It didn't break. ntabwo akimennye. Kugira gitya kandi kirameneka. Ayaya. Muzehe yarasetse. What style was that?
He fights like a woman. iriya tekinike ni yarwana nk'abagore. You are a good Abagore mwigisha neza ceceka wa kigabo. Your son as well as mine. Wamwigishije se ko arwana nkanjye. Wowe undusha wamwigishije. Seems I've got no choice. Birasa naho nta yandi mahirwe mfite urwana mfite ko rwigisha. Sasa muzeyi yasohotse azi ko acitse urwana. Nashaka kurwigisha ni urutoragurano. Bimwe umuntu agenda agatoragura za mayibo bundi wazirera umugabo wawe avuye agasanga ufite imbobo ubareze. Idiot. Teach you drunken style. Nyigisha tekinike. Ntabwo bishoboka kwa kigo ryo sizanakwigisha. Yarusize ruryamye. Mu gitondo muzaracika. Feri ya mbere yagiye no kwirira muri restaurant. Nabyo kurya muhira umugore yirirwa muhagata ngo yigishe urwana yatoraguye. Nzigisha imbobora eje zankubitire mu nzu. Naba mbarasera. Peter, my check. Bring us some yellow. Serivasiyo. Vuza nani nkoko sha? $3.20. Urishyura veni. Angahe? What? 20. Ni menshi. Includes his step. Baza nuri urimo kurya hariya niyo yishyura. Hi, Dad. Bite papa agaki. Rurwana sinarusize muhira yarishyuye ashaka kurucika. What do you want? Urashaka iki? Mother asked me to follow you. Mama yambwiye ngo nkurikire. Ayaya. Arashinyika. You wait here. I got a pen. Sasa wego mano nje mu rwihiriro ndahita ngaruka. Mu buruhukiro. Icyumba baruhukiramo. Nukuvuga umusarani muri make. Follow me. Urwana ngo rurankurikiye yaciye mu gikari. Kanze nducike ruramenya ko nanjye nashaje mfite ubwenge. Kanze nducike mu gikari cy'abandi, gikari cya restaurant. Sibwo atangiye kuri inzugi z'abandi. Arashaka gucika urwana. Mukecuru yamuhatirije. Nubwo nshaje bwose ariko kurira ndacyabyibuka. Kabisa ngomba ko. Kombe rwamutajya inyuma. Aha reka daveyo. Agaki. Father, you trying to get Papa rid uri of me? murancika kweli? Warasaze? You go tell your mother. I'll wait here for. Sasa genda ubwire nyoko. Ndaza kugutegereza. Buretse. It's not fair. Mom said Ntabwo ari byiza. me drunk. Mama yambwiye ngo sinkumva iruhande pfa kunyigishije. Warwana nyoko yakubeshye. Buretse papa. Nubwo wajyayo nubwo wagwa mu mwobo ndagwayo ariko unyigishije. Mba nkuroga. Ayaya. Okay. Ndakwigisha wa kigoryo. Feri ya mbere yagombaga kumwigisha. Banza gushinyikamo. Noneho We're going to practice one of the basic methods. tugiye kwiga bimwe mu itangiriro rya mbere ariko nanone ni ubutumwa buhambaye. Learn very quickly. Papa je nabyiga ibyo vuba. Gitangira kwiyemera muzehe nagikunda. Yatangiye kugihata igiti. Let this punch. Right. Ingumi imbere. Ow. Hold the Hello. cup Inkoni. to the ear. Wa kigoryo Right hand through. akagacemo. Down. We. To the ground. Nani. Abanza gushinyikamo. Turn round. Ngaho zenguruka wa kigoryo. Muzehe igisho rwana tabishaka rwaratangiye. Ibyo birwaza muzunga. Kuba bishoboye muhita mubitangira maze mwumve. Faster. Vuba. Faster. Gangu. Hurry up. Stop. That's enough. Oh. Birahagije. Baba we. Now take the cup here. Bayufata akagakombe kari hano. Umwana yavuye yasinze. Muzehe ibi byose ntashaka kwigisha umwana ni umutoragurano. Yarisekeraga mukuri. Guy whirling. Kugera hano umuzungu yari imeze n'aba arigwira. Imyitozo irakomeje. Muzehe arigisha umwana atabishaka. Nuko n'umugore we yamuhatirije kurikiraga filime. Turagatangira Dance of the Drunk Mantis. Niko turimo gutangira kuva muri Best of the Best Video Library. Go faster. Right. Kurura vuba vuba wa kigoryo we. Muzehe aravuga kimwe bibiri akagituka. Kirimo kiramusera. Kirakomeza kumusera ibinyobwa. Ibi bya kizungu. Akaguna cyo kirimo kiraruha. Muzehe ibinyobwa arabyereka ububeri. Umwana waritoza. Sinzi ko hari umwana aba afite icyo yunguka. Kereka kumuvuna. Ntabwo karuzura. Hasi basuka ibindi binyobwa. Habuze gato umwana yaraguye. Kandi hasi ni kure. I'm getting rather tired. Baba mukuri ndimo nananirwa. Come down. Komeza sha. Hey.
yaramanutse none akabuno niko kasaye ibinyobwa. My God, my back. Ye baba wakabuno kanjye si ufite gatoya. Yirirwa gakaranga ngo kabyiwe karanze none niko karimo gusya ibinyobwa. Father, how's my kung fu? Papa kung fu yanjye mezite. Good. Ni nziza. Komba arakibesha. Listen, when do I learn to fight? None se nzitegura kurwana ryari gatatu. Amwereke no. Fast? No. Iminsi 3. Oya imyaka 3. Well, 3 years. Imyaka 3. One for stats. Umwaka umwe wiga. 1 year because you're dumb. Undi kubera kutabizi. One more year. Undi Because you're stupid. kubera kuri ikigoryi. 3 years. Ni imyaka 3. Ayayayaya. Cyari kize ko ari iminsi 3. Come on. Have a drink. Fata ko kunyo. Yeah, Oh, I yeah. never drink. Sinjya nywa. Mother told me just to take a look at you. Mama yarambwe ngo singa inzoga nzajye nkureba gusa aho kuntu nywa. To learn drunken style, Number. you learn to drink. Kugira ngo wige tekinike y'ubusinzi ugomba kubanza kunywa inzoga. It's not poison. Ntabwo bari uburozi wa kigoryi unywa. Sasa nibyo kugata muzese bwa hasi umwana inzoga. Yagiye hasi inzoga cyabumba umunwa gahonda ku kadije kikasama. Yaraseka nta mikino. Umwana yarasinze kuko igicuma yakimazamo wenyine kandi nizazindi zikubita zimeze nka kanyanga yitwa super. Yavuye papa. Oh. Hey. Oh. If you can get drunk and so little, then how do you expect to learn drunken boxing? Niba wasinda unyoye gakeya uzi gute drunken boxing tekinike y'ubusinzi. Stupid. Ikigori cy'icyana. If only you could see yourself now. Ubu ngubu bireba ahantu uri. This in a puddle. Erega kiza kinyasama ngo nyigishe kamobwe That you are. urakeye kuri iki. I've no son, especially Nta you. mwana nigeze ngira kuva nabaho none uraza unyihambira ngo ndisco kumva urwana rwari rwasinze rwumva. So you think you could learn drunken fist? Urakeka uziga ngo ugire n'icyo umenya. Nowhere to Erega stop. ndakiyobya nacyo kikaza cyasama ngo kize kamobwe. Urwana rwari byumvishe rutangira kurira nubwo rwasinze nta mbaraga rufite. You to fight. Rwari ruzi buri munsi ko rwigisha kumva rurindagiza. Sasa we yaketse ko cyasinze atangira no kukibwira. Kurikira. Bari basinziriye. Mu gusinzira kwabo barararanye kuri inshuro. Buracya. Babo yigoreye mu kinyarwanda. Agaki rwarwana rwagera. That kid is really keen. Ruriya rwana mukuri ni urugoryi. Atangira kurutuka. Kumbe yasigaranye inkweto imwe indi ntayihari. Yagiye hera imwe yacitse kumana. Yagiye he? Where's my shoe? Inkweto yanjye iri hera. Gucunga cyaha yari iri ku rwandiko. Umwana yari yamwandikiye. Kurikira amagambo yavuze. Dad, I know that I'm not your real son. Papa ndabizi ko ntari umuhungu wawe. To ask or expect anything of you. Akabata ariko ntabwo nari nzi ko abinkorera utyo. Kung fu, and said I should wait for you. Yavate mukuri. Mama yajyaga ambwira ngo nimba nashaka kwiga kungushifu nzagutegereze. I know now I must be stupid and have no. Ndabizi wakundaga kunyita ikigoryi. You made a fool of me. Akavati wajyaga ungira inzanga buri kungishe ntungishe neza. It's easier. I'm going away. Kugira ngo ibintu byorohe ndagiye. And I'll never forget you. Ntabwo gusa nzigira nkwibagirwa na rimwe. Buri uko nagwamagaraga data ntabwo wigeze umpamagara umwana. Ndetse ubwo nagwamagaye mwarimu ntabwo wigeze umpamagara umunyeshuri. Niyo magambo yari arimo. Rwamuzero byumvisha narwo rwarababaye. Rwibuka uburyo rwamukubise. Ngo ruramwigisha rumurindagiza. Umwana aza kubivumbura. None yigendeye. Sasa muzee ibi byaramubabaje. Kurikiraga filime. Muzee niwe wa musaza bita Samsidi. Aribuka kabuno k'umwana ariko gasya nawe yaramuhemukiye yaje kwibaza nk'umuntu aho kumwigisha cyangwa se kumuhakanira yakomeje kumurindagiza amubabaza gusa. You moron. I thought that he was with you. Nari nketse ko umwana muri kumwe. See where he is? Ubu sari he? If I did know. Do you think that I'd come here? Urakeka yaba nari ndi kumwe nawe mbanje kumukubaza kandi? Baba we. God, I just wish I knew. Iyo nza kubimenya mukuru umwana sinu magenda. Sasa muzee yaratangiye kwicuza. Kumba umwana mu kugenda kwe yari yagiye yakakaze muri restaurant. Gusa umwana asa n'uwihebye. Yarategereje ko samwigisha ntacyo yamwigishije. Usibye ko atari sawa mubyaye. We probably won't get off work. Some damn idiot still. Yewe akazi karamvuna ndagahamba. Nuguri ndagazwibari. Sasa rero bashaka abandi bakoze.
wende ugenda genda ufite iwanyu Can make him leave. umva rero kankubwira hari n'abanza kuva muri restaurant wowe wagenda ukanabirukana bagasohoka tukabona n'uburyo twarekera akazi uyu munsi sasa bagira abakiriya benshi abakoze ku buryo binuba genda umwirukane wese kuri nije ya barahita bemera basohoke sibwo bagihatirije nacyo kari ikigoryi cyahise kigenda nta wabo kigira gusa n'umwana wihebye arabanza araza atunganya udutebe kwa nsakuriza ra Hey you. Wait. Kitchen's closing. Is there anything you want? igikoni twagifunze hari icyo ushaka ntavuga You can't sit here. We won't wait for you. ntabwo wicara hano ntabwo twagutegereza sohoka ni wa munyeshuri wari uburi You got him deaf. Pay your check. ntabwo uzi kuvuga sohoka vayo hano Yeah, please. ugomba kuba ugiye gusohoka Oh, yababa we oh. ntiwongere kunsakuriza hari uwaje ruburi yaturutse mu majyaruguru asaka samusidi se w'uyu musore usibye ku mwana It's atabizi closed here, so you gotta leave. igikoni twagifunze musohoke uyu we yarakubise mana yanjye koko ko kinavukanye imyako samusidi ruburi arabanza yegera hafi hello Hold it. buretse Tell me, ngira ever hear of a Sam Seed? hari umuntu uzi waba witwa samusidi He wants them to see. samusidi All the kids know him. hano buri wese aramuzi kumbura u Rwanda ni wa musaza wanze kurwigisha samusidi baramushaka Maybe then you could tell me where he is. ndakeka wambwira aho ari If you want to know, that would be hard for me to let on. niba ushaka kuba wamenya ahantu Like a ari dragon. biraza kuba byoroshye No one knows where. abantu bose baramuzi usibye ko ahantu atuye nta n'umwe uhazi kumbura u Rwanda rutangiye kwikoropesha rubyumva Boxing? samusidi ni wa wundi wanze kurwigisha kandi rumwita se No, perhaps. baramushaka ngo bazarwane nawe sawa Without a tiger. Wait until he sees my North drunken buck. ndashaka kugira ngo azarore uburyo nanjye mfite tekinike yanjye y'amajyaruguru nanone businzi Oh, Then, order me one small cup that Sam the Seed. akavati ikintu ni kimwe gusa samusidi ndamukeneye barabanje babashakira ibyumba bibiri uyu mugabo ruburi n'akanyeshuri ke umwana mu gitondo yabyutse akubura hanze uwigoreye mu kinyarwanda kandi arakigorora azanamo igishinwa yongeramo igishinwa He must have ants in his pants. kagomba kuba kariya karaye gahaze Waiter, we bring me some water. nzanira amazi sha sha mbega agasuzuguro Waiter! muserivasiyo Water? amazi Me bring you kamombwe water? njyewe njya kuzana wajya ukayivomera kandi imbwa Waiter, Mbega you got urwana. a real sharp we tongue. ufite ururimi rukarishye Hey. rw'amazi Hey. urubaze ko rudatinya kumbwira kuzanira amazi kandi imbwa kandi ingurube itanakaranze Why's that? Why? Two bodies, one coffin's a bit of a squeeze. ariko nani kuki mubana udufaranga twanyu nimugoroba mwanyoye agakapu k'ikawa muri babiri kamwe gusa Perhaps you bet. warwane ntugaserereze ngomba kukwigisha kumbe uwo yigisha nacyo kizimo duke tekinike y'ubusinzi iyo ni ubusinzi Good guess. cyane waketse neza Sam C. samusidi I arihe call him Dad. He won't call me son. namwise data ntiyanyita umwana mwise umwarimu ntiyanyita You umunyeshuri believe that? ibyo wabyizera niwe mushaka witwa samusidi cya kisaza Where's Sam C? Oh, samusidi arihe find him. But then again, I'll let you sweat a bit. niba ushaka kumenya ahantu ari ndaza gutuma ubira icyuya kugira ngo nkubwire Try it. sasa gerageza yagombaga kubira icyuya kuko umwana ntiyapfa kumubwira ahantu samusidi ari kurikira kandi rebere igihe cy'imicango uyu namukubita kabiri icyuya nibwo umwana ari buvuge ngo ahantu samusidi atuye kurikira Then you ought to look again. God, you holding a cup in his hand. There. Now you're wine. kiraserereza Oh no. Now watch this. cunga akangaka wa mwana we ni igihe cy'imicango umwana ntashaka kuvuga ahantu samusidi ari kandi aba baramukeneye izo Tickles, huh? ongera ukarebe umunyeshuri wa ruburi arakubita ni umunyeshuri wa ruburi nuko mfata amafaranga Before you're finished. inshyi ziganjemo imigeri
ingumi nyinshi. Is that what you call a drunken fist then? Ibyo nibyo wita tekinike ubusinzi. You better watch that mouth of yours. Numva nani cunga umunwa wawe sha. Hello. Gifite ikiburi n'agasuzuguro. Baragikubita n'icyemere. Urwana rwanze kuvuga. Rwanze kuvuga. Akarego. Where's Sam Seed? Sam Seed ari. Tell me. You better speak fast. Ibyiza nuko wavuga vuba utarapfa. Bagikweduye. Tell me. Mbwira. Ndakubabarira. You kill me, I won't be able to tell you. Nubwo wanyica ni handi sindi bukubwira cyane kijya kumwica mwarimu ahita avayo. Let him go. Mureka agende. Mwarimu ceceka mureka agende. Ruburi ni watabaye. Hey. Baba we nuko nkweza akagonga ariko bitagakwega n'ijosi ryari ingumi. Let him go. He'll lead us to Sam Seed. Mureka agenda araza gutuma tugeraho Sam Seed ari. Sasa Sam Seed ni wa musazi mwana yitaga se. Byagenze bite? Baba nagiye kwakikira ka muri restaurant muri n'imikasiro. Umwana yatangiye kubaganirira. Restaurant yayihuriyemo imyaka kuva yakura. Yari imbobu abaramureze. None naka kanya hura n'imikasiro. Umbe Sam Seed umwana amaze kumubwira inkuru yahisemo kwigirayo. Abo bamushaka ni bande batuma bahondagura umwana. Sam Seed ni wakoraga nka se. Mwibuke mga filime kitwa Snake in the Monkey's Shadow yagarutse muri Kano. Bamwitaga cyane fu. Ninze gusa kuri kungufu yahafasha hasi hejuru. Ni bande bangwitiye umwana ra. Haruwacanye. Ruburi. Sam Seed. So we meet at last. Bwanyuma turahuye. And who are you? None so uri. I'm called Old Rubber Leg. Nitwa Ruburi. A pleasure. Ni byiza cyane Rubu. Ni byiza Ruburi we. Nurw'inzuki nurw'ikivumvuri. Uruburi numbaze n'icyo cyari gifite uruburi. Bring tranquility. Ugomba kubona ukunda inzoga nkanjye. Mwibuke bombi bafite imirwano yerekeranye no kunywa inzoga. Together. Drunken technique cyangwa se drunken style. And I've got time. Reka twicare dusangire uretse ni byiza cyane. Ako kunywa dore uburyo yagatoyemo. Jupa ku bantu nk'aba. White wine. Good stuff. Good stuff. Bisi iraryoshye. Ndakurahira mbankuroga. Mbanko ndakabura. Arakamara. Dore uburyo yagatora. Bakubantu. Here's to you, a real master. Yabati akana none reka nkanywere wowe umwarimu wa nyawe ndakwemeye kubera uburyo yakirimo akaboko sibwo batangiye mwibuko icyamuvanye mu majyaruguru nuko rwana n'uyu wo mu majyepfo. Sasa barahuye mbere yuko barwana no kubanza kuganiramo kigabo. Sinigeze menya ko uri umuhatari da. You should be more careful. Ugomba kuba wirinze nanone birenze. Hello umucango ko bwarimo aramwakira atagwa hasi. Ninzehe bose bafashe hasi hejuru baraseka bashyiramo ubugome ibyo byibagirwa kuko tuvuze gufata hasi hejuru unafata hejuru ukiri hasi. Hello akira ko kunyaburetse buhoro ujyanye buhoro wese ko tinze kumfata baragabana gusa. Okay, I won't be so polite. Nago ndi mube mubi cyane reka nkankwe kubera ko wakamaye. Keep your glass at all times full. Iteka umuntu ajya arinda akarahure kare ko kuzuye. Reka dusangire. Agiye kukanga ubusa turasangira kujya kukanga wenyine sha niko. Nimukiba ariko kuri aya manywa. Turasangira niko uvuze tugomba ko barakavuna. Wari uyimenye kabisa. Harimo ubugome hakabamo n'ibiganiro. Yafashe hasi hejuru kabisa mbandoga bakuru ndakambura bakuru. Reason for such a long journey. Ugomba kuba waje kubera impamvu guturuka hose wagiye. Sam Seed's style of drunken boxing is a legend. Sam Seed bavuga ibigwi bya tekinike yawe yo kunywa inzoga. Akavuga ati nicyo cyanzanye kugira ngo mbe nagusuzuma. Sometimes the legend may tell a lie. Akavuga ati igihe kimwe na kimwe ibigwi hari igihe bibeshya. Abo bakumira ko ndi umuhatari nanga mu majyepfo wasanga bakubeshya. Bose ni inzehe gusa nizo zahimbye tekinike drunken style. Own weaknesses. Yabati jewe. Never sees its face. Ikinzanye no kugira ngo nkwereke ko ari ahantu hamwe na hamwe ngenda nkurusha.
barabanza bashinyikamo. Uyu nawe yahimbye tekinike bayihimba batari hamwe, gusa arashaka kuba yamurusha izina rye rimenyekane kurusha iryuriye. Still, there's nothing more worthy than a good wine. Na bindi birenze, reka tubanze tunywe inzoga, ibindi biraza kuza nyuma. You let me stop you. Uraza gutuma nkwagarika nibwo turi bumenye urusha undi. Hello bose nabatari ni saza. Hey, dore imbaraga ngomba kukanywa, ntakunywa ndakanywa, ntakunywa ngomba kukanywa, ntakunywa. Hello, dore imbaraga sasa. Udukombe ari ukudufata batugurana, nta mikino. Umwe yaturutse mu majyaruguru asa dore amaguru hasi. Hey, hacize ngaho dutebe sibwo batuvuyeho. Yeah. 1,000 drinks with you wouldn't suffice. Bisawe ushobora kuba aranyoye inzoga no kundusha nubwo njya avuga ko narusha. Ni imirwano. Think maybe you're fed up? Ndakeka nicyo kugira ngo turekere ibiganiro kubera ko iki gice ungubise mu kanya kirabaje. Hello, bakomerejemo. Mukuri tekinike yawe y'ubusinzi igomba kuba itarabonye inzoga ihagije. Akayoga kamenetse ari ku dukombe baracyaturwa, hashize ingahe. Akameza karugenderamo, akameza kari karugendeyemo. Dore nzehe nijigisha. Don't be too upset. Wibabara cyane. Hello, sasa imirwano iratangira. Buri umwe afite igicuma cye, bombi bafite ibicuma. Cya Samusidi cyari cyoroshye, rubura arakimena, ruburi nta mikino. Ayaya, nsigaranye utwo mu gafuniko ko ntume mukeka ko mwajya mureka. Niko uyu waracyujuje igicuma arabanza asukayo. Ayayayayay, muze harabye indimi. Eat alone and starve, drink alone and die. Nuramuka utarekeye kunywa ushobora no gupfa. Uwe ntacyo yari yasigaranye, apfa kwisindishije ibyo atanyoye. Yitsindisha ibyo atanyoye. Nicyo gihe cy'imirwano pfa kuri bya biganiro bari barimo. Buri umwe apfa nayo tekinike yize. Bose nize ubusinzi gusa mu bice bitandukanye, amajyaruguru n'amajyepfo. Kurikira kandi rebere. Ibirenge birorujiye kuko hari umusifuzi adahari. Ikirenge kugisifura ngo intore isubireyo byo ryagiye kurarira kabisa. Amano ya muzehe yararaririye va ku bintu. Hey, barabanza bazivanayo mbere yuko bahura. Buri umwe yikarakasiriza he. Njonogo. Hey, dore umusaza kwikaragira ku mano, ibiti bikajyaho. Hey, muzehe Samusidi mwibuka udufire twinshi, way of the cat n'utundi twinshi. Hello, drunken master nako yarakagukiniye, yagarutse muri kano. Dance of the drunk mantis niko turora. Uri hanze akirukanyiramo kuva muri best of the best video library. Dore umucango. Tarabanza sukayo nuko yigabana hasigaye. Ikintu kinywere no ku mugongo kweli. Nuko yigabana dore agasuzuguro. Umuntu yizaniye igicuma mukagabana inzoga ku ngufu. I guess we finished talking. Ndakeka turangije kuvugana. Nicyo gihe ni nawo munota Njonogo. Muzehe nawe azikurayo. Gives a stranglehold on the throat. Inzoga mukuri ituma tuba abanyambaraga bidasanzwe. Bas, ni igihe cy'umucango, ni igihe cyo gucanga. Hello, Ruburi na Samusidi. Samusidi kuri Ruburi bose ni abasaza gusa kuva ku musaza ukubita kurusha n'umusore. Hashize ingahe. Ruburi n'ububuri bwe. Drunk gods sleep on a cloud. Aho ngaho umusinzi aba yarwanye asinziriye, wabibonye? Hello, agasuzuguro.
umugabo gukubita undi kandi aryamye hasi. Kurikira. Ruburi yagenze urugendo kugira ngo azahure na Samusidi gusa. Uyu munsi bari kumwe. Hasi nta mikino nuko bahaguruka. Hello ingumi ubonye ingumi yiganjemo zanjanogo. Hello agasuzuguro winaze vanayo. Barakubita. Dore umusaza bagenzi ntabwo wamenya ko hano hari umusaza uhari. Uko bahaguruka nuko uko bagwa nuko. Dore Ruburi dore Nzehe irahaguruka tuva ku bintu. Sasa rero niba ndashobora kuva ku bintu bageze sinzi. La nuko mboniranye sha. Rubber legs, you use your legs not to. Jya wibuka no gukoresha amaguru yawe amusaza we. Icyo nicyo nkwibutse gusa naho ibindi byose uri umutari. Samusidi, you met my expectations. Samusidi umbwiye mukuri ibyo nari negereje kumubwira. Arabanza vana izindi. Got fat hand with big pot. Gongo ngumusizi aba yafashe igicuma kidasanzwe kingana nk'ikibindi. Dore imicango nani. Samusidi sibwo bamutangiyeho. Hasigaye nuko kumukubita nawe ari hasi. Ni Nzehe bombi na amajigija. Sasa yazanye mutundu umusaza atazi. Dore utuntu. Samusidi baramukubise. Dore Ruburi. Ya. Iso. Samusidi yahoze yigenza. Utuntu twahera. Icyo ni iki? Hello. Yazanye ibindi bitari by'ubusinzi. Samusidi tekinike iramuyobera. Muyobera. Ruburi barakubita Samusidi baramutakura. Hello nashize ngase nta Man, you should be ashamed. ujya wirinda amapataro wambara yahoza nandunguruka kwanya. Bamubonye mugondo. Icyo ni igihara. Tekinike y'igihara cyanyoye ku nzoga. Hello igihara bimwe biguruka. Sasa iyo abantu basinze yayikuyeho asa ni igihara Samusidi bamushyiramo. Atangiye kunonora ubwanwa. Shouldn't have come here. It was your misfortune, old man. Urabizi muzehe kugira ngo uze hano byatewe no kutamenya muzehe nazivanayo. Iyo ni abagore ngiye kugukubita nk'umudamu. Hello tekinike ya kidamu ko y'igihara. Muzehe ko wundi ije cyakurindi. Babuze gato ukugere ku kibuno. Urabikubise kandi byari bikuze kweri byari bishaje none babyongeyemo. Muzehe baramukubise kumbaga nguke kaje. Here's the last drop of wine to prepare for your death. Ako niko ko kunyoka nyuma kagiye kugutegurira urupfu. Yarabanje aramugaburira ku nzoga. Kumba urwana rwo rwaje. Rwana gataro umugabo akarebera umugeri. Kujya kwica muzehe yapimye umugeri maze umwana aritanga. Umwana yaritanze. Ruburi bamuteraniraho. Icyana sibwo bakigaruye. Inzoga. Reka tugende. Ruburi yagiye gukanguka abona barenze. Feri ya mbere ni muhira batangiye gukandakanda. Inamatama nizo yarusha gukubita kabisa. Inamatama urakangutse. Mugore we naraza. Husband, how are you? Mugabo umeze ute? What's going on? Nibiki bijya mbere. Bijya mbere. You've been unconscious for days. Baguhondaguye. Nkuko zibahondagura isombe mu isakuru.
I'm okay. Meze okay. I'll let you are conceited, old bastard. Umeze nabi ntanubwo wahumekaga none ngo umeze okay. Now, Foggy, Yeah. don't get your father. Nani Bobby, genda ushake umuti wasco. Sasa urwana rwagomba kujya gushaka imiti. Feri ya mbere barakwereka ruvayo. Ibyacu nibitinda baramutuma gahita navayo. Why are you rushing? Kubera iki wirukanka hari igitangiye kumusakuriza. Nindera. Get to hell eventually. Na mpamvu yatuma wirukanka. There's no need to hurry. Na mpamvu yatuma wiruka kabisa. Ninde umpamagayira. Sasa babo bagitumye gitangiye gukata kubera ko cyumva amajwi. Hari ugihamagaye ni kimuzi igihugu bagenze gubukana ibibi. Kujyana no hari ya masanduku bahambamo abantu. Cyangwa yarapfuye no umuzimo. Wasanga ari umuzimo. Kuri sanduku ni hava. Hapuye yabawe. Mano yanjye mfasha asanga ari umuntu. Dore ukuntu kareba. Agaki. My God, are you a man or are you a ghost? Mana yanjye uri umuntu cyangwa uri umuzimu mbwira. You say a man, I'm a man. Umuntu ni umuntu. You say ghost and ghost. Umuzima bari umuzimu. Tekereza muri bibiri ndigiki. Arakorora mana yakinuka no mu kanwa kimaze umwaka kitaborosa bankuruga. Hakurye. Agaki. Waiting in a coffin to scare people. We uryama mu masanduku kujya gukanga abantu gusa kamobwe umuti kirawumwiba. Nakizi ni kimuzi. Hey, We you just give that back to me. subiza uwo muti. Thanks for the gift. Iyi ni impano umpaye. Iwabo bamutumye umuti abanje kuwukata none dore kiwumwatse. Sibwo kimukubise kandi uhambiriye ku kirenge ku kinono. Zana uwo muti. Umuti uri ku kinono. Kuvanayo nibyo bigikomeye. Kuvanayo biracyakomeye kurusha kurwana. Bidasobanuye ngo niba umugabo abonye umuti ari gihe yawugusubiza nawe arirwariye. It's not for you, it's for my father. Ntabwo mutari wawe ni wa data. Hello, bararwana. Hey. Sasa uyu mugabo umuti umwe yawishe inyuma y'isa. Umwe yawishe inyuma y'ivarisi undi abari waho umwana ni imiti ibiri itandukanye. Oh, bastard. Where? You're gonna die anyway. Uri cyo nazi ni handi urapfa. Quickly. Mu muti wa data. I've given it back to you. Nawe ugushubije uri yes. On your right. Iburyo bwawe. My right. Iburyo bwanjye. My left. Ibumoso iburyo. Uri he? Uri he? Uri he? Uri he? Kombe yawe ujyambiriyeho uri. My right. Iburyo. If it's my right, Niba ari uburyo it's bwanjye. your left side. Ni ubumoso bwawe. Left side. Oh, ubumoso. Oh, he's here. Kombe. Just as well, or you'd be dead. Urakarya ingurube ivanze n'ipusi. Iyo utawuma ngo burore. Ubu urakarambo kumba undi yawumwibye. Amuhaye utariwo. Sasa ari kujya kugaburira siko. Ibintuza imbeba zivanzemo n'imiserebanya umugabo yiyiciye ngo uramuha umuti. Data muhaye umuti kabisa agomba gukira. Kumba umuti bawumwatse. Nibindi bamuhaye niba ari ibisombe sombe nibyo utambaza. Yagiye kumena kiniki mbonyemo. Gucunga harimo n'ikiyoka cyapfuye. Ayayayaya dore ibintu yatekeye se. Yababa we reka nsubira kiriya kizemye baze. Feri ya mbere yagarutse kwa wa muntu wamuhaye umuti. Ayayayaya bamambiririye. Umubirizi imbiro none sanze miza ko we uriye sha. Bayo kamabwa we akubita isanduku y'ababo. Eze mamu ngubise isanduku yo mbona umuntu. He really is dead. Cyangwa warapfuye sha. Kurunguruka. Kabuyeyo karamukanga. Karakorora. Why scare people like that? Kuki ukanga abantu utyo? Now listen. Mwana muto umva. You're trying to be a bit more quiet. Kubera icyo utazi uvuga buhoro kaza usakuriza. Want to talk? Listen. Umva. You stole my medicine. Wibye umuti wanjye. My dad. Hanyuma uragenda ubiti bitari byo. Your father dead? Is he? Well, he's pretty... Sose yapfuye none se. Is his face red? Has he got the shits as well? Niba atapfuye rero umenya ko umuti utari mubi. He has cramp in his stomach and he got tired. Iyo bati mukuru uriya muti ushobora no kuba wamufasha kuri buriya nanirwe n'uburibwe yararimo. No problem. Nta kibazo. We tuza gusa. Wait. Buretse. You said he's okay. What if he gets worse? Umeze ko ari bumereho uzi ko ari bumereho uzuti kuburyo yababayemo. Again. Umva genda bizi. What's the use of that then, if he's dead? Listen.
none se naramuka apfuye uzandiye iki? He dies. Numva. You'll be an orphan. Nubwo yapfa Become your father. uzaba imfubyi igihe nzabeswa. Damn you, I'll say this. Urakijya wowe ugiye kwipfira ngo uzabe data kamobwe. Karatukana. Hello. Nubwo nakwica ubwo burwayi buzakwica ariko utishe data sibwo gatangiye gukubita umusaza w'abandi. Nakaze gusa gasa n'abasore. You really want to kill me, huh? Ushaka kunyica? Reka nze ndagore. Hello. Uyu gahubukiraho nawe ni umurwanyi hatari. Nubwo yirwariye inkorora. Hold it. Let me take your pulse, huh? Wa mwana we rero ngomba kuguha umuti wo kwifata neza. You're not very good at it. Karungu mu kaboko muretse no mu kaguru uraza kuyumvamo. Nta mikino ihari. Uyu nawe arakubita. Your pulse rate is not all normal. Dizziness. Foggy vision. You have bad indigestion as well. Hello. Hakuno ku sanduku. Perhaps without a doctor, then you would have never been born. Wa mwana we uza kuba nta mudokiteri wari uhari ntabwo wakabaye waravutse. Be stiffer after death. Nyoko amaze kukubyara ntabwo wongeye kumubona iki kigabo kwanza kiranuka. Mwibuka uyu mwana yari imbobo. Oh, my back! Yaba bakabona kabono kanje. Backs are one of my specialities. Numva utubu niyo tubabaye ni bimwe mu bintu nigiye cyane. Akabono yagakubise imigeri. Urutwe kufansana. None igitwuri muranyicaca. Ijosi Karungu ihiramo. Twist your head a little bit. Reka ngorore ijosi ryawe. Yaba Karungu noneho. Feri yamihezemo. Yagoreye ijosi. Feri yamivamo. Baba we, mbega umugabo. Yuva ku muntu ugushyira Karungu mu josi. Wagarura bikanga. You like it. Turabikunda. Mfite hano umuti uri bukuvura iryo josi. Umuti. Apata kabindi gacumba. Umuti nuwo kumuha ku gato noneho nubwo atarwaye agacuma kana mutwitse amaboko yakureho basi asigaye nawe kugabura hagake bene ibintu nanazi. That mixture that you have just taken will cure everything. Ubu ngubu uwo muti nguhaye ushobora kwica buri karwara kariko kose ufite ni nko kugukingira. I get it. Mother told me about sicknesses, books, magic, illness and... Numvise koko ngo umuntu w'umurozi ubinahanga ugomba kuba ari wowe umuntu uvura ibirwara. Perhaps now you start to learn. Yabatu ubu ngubu ugenda umudokiteri ntukongere kuvuga ko ndi n'umurozi. Nakwigisha n'ibindi birenze. Sasa umwana yahise akundana n'uyu mudokiteri. You should have before. So now is not too late. Yabati mukuri nibenira hano jenyine. It said your four brothers have great kung fu. Yabati gusa ufite kung fu nziza no kuba wenyine. We have all learned a lot of styles. Umva. Greatness is in talent. Nize tekinike nyinshi jewe ndi kumwe n'umuvandimwe wanje umwe. Magic, sickness. Agabati ari n'izindi tekinike ushobora kumbona na. I get lost in them. Ukagira ngo ni majinkora. Muzara abanza namwereka. Zimwe muri za tekinike ze. Where's the book? Igitabo se kiri usomamo. Oh, dore indi tekinike. Arifatira intoki kikamubaza igitabo kiva. Ijanogo nuko bazizana noneho. Kamaze ndebe uko zikurikirana. Okay, ubujyana imbere sawa. Arasoma mu ntoki ze. Ukuntu ijanogo zikurikirana. Ubwo ijanogo ikazamuka indi ikamanuka iyinyuma utayibagiwe. Hanyuma iyo gukubita ibutamaso utayibagiwe sawa. Oh, mbabarire. Sasa ijanogo y'ibutanyuma aragikubita. Not much fun. Ntabwo ariko ibyo bishimishije. Kunkubita se birashimishije. The octagon. Izo ni maji z'abanyafurika. Akagabo kazi tekinike zako nubwo kirwariye inkorora. Nako yasanze mu nzira bahise baba inshuti nyuma y'iminsi 2. Nta mikino ihari. Nakazi ni kamuzi. Yagira ngo nakagabo kapfuye kebera mu sanduka amasaha yose. Habuze gato. Agaki. Yeah? Wow. Yeah, baba we. Getting very close. Uziko harumaza kwegera inuza zanjye. Niba ari inyi yaragiye kuzijomba ibiti.
What about wine? Wine? That is your father. Kuki utanywa inzoga undi ati ibyo ni ibyasko. Well, last, but that niwe wiga tekinike zo kunywa inzoga. Twariganye ariko nzi ko ntawe nzoga nywa. boxing, it'll be his end. Yaba ati hari tekinike nyinshi umuntu yakwiga uvuye no kunywa inzoga. Of the 4 styles, which is best? None si iya mbere ni iyi. Of course, your father's. Iyasko niyo ya mbere yo kunywa inzoga. Why is that? Foreigners read Chinese. Kubera iki? Uyera batumva abanyamahanga bamenya izindi zose. Gusa inzoga biba bishaka abashinwa gusa. Sick book, magic wine. Yaba ati yo ngiyo rero ni mata rukurikijeho ni amaji. Tekinike ushobora kwihimbira ukajya uzanye za amaji. Drunk fist has the same basis. Yaba ati ariko rero drunk fist cyangwa se imirwanire yo kuba umuntu yasinze. Is perfected the north. Iyo yifite n'itangiriro. He is also very cunning. Yaba ati hari uw'amajyaruguru witwa Lubli uwo nawe ni umwatari. With the mantis style. Yaba ati ariko wakunda kuvangamo na tekinike ya mantis cyangwa se tekinike y'igihara. Akavuga ati ariko kofi ya Lubli ari nziza ntabwo ishobora kuba yagira ku yanjye. Hand to hand. Ukuboko kukundi. Match. Yaba ati Lubli nawe aziyo yo gusinda. Gusa afite indi ya mantis. Mantis style. Hello. Aka ni agatari. There are many moves which are not quite so basic. Yaba ati mukuri afite amategeko agendera gusa none si amategeko meza. Maybe to teach me. Uranyigisha se wowe? I know I don't have a chance. Ndabizi na mahirwe ngira. ngira. Says I'm stupid. Data yaramwenda ikigoryi. With no talent. Kandi nanone ngo ntabwo nigeze mvukana uwo mugisha wo kuba nakwiga. Cure your problem. Umva twakwica ikibazo cyawe vuba cyane. So you will teach me. Uraza kungisha se? You better not let your dad know. Oya ariko ndakwigisha ariko ntuzatume se kabimenya ko nkwigisha. Ako kanya yaratangiye. Umwana baramwigisha. Mwibanga se ntabizi. Se na rukororo. Rukororo yicaye ari ubundi umwana ajya myitozo. Mu myitozo. Training atari gusa amaboko mugenzi arababaza. Uze ko wagira ngo bangaranze mu buto. Ndagerageza. Naguhagarara mwarimu avayo. Rukororo. Hello. Yamubujije kugira ngo atazabibwira se. Rukororo ngire ngo bamumerera nabi hashize ngahe. Reba babitse byarimo. Komeza uvuge. Sasa ari uguhutera uriya kwicaye hejuru kandi urimo gupompa. Namwe muzabikore. Muzabikore dore ko mwigenje. Good. Yes. Control is essential. Uburyo ukoramo biratangaje. Yebaba we mwarimu akagongo numva kituze tu karituze. Hello. Uncle, it's cooked. Ngore byahiye ariko byahiye mbabarira ubikureho no gucanira. I can't reach you. Ntabwo nagera ariko manuka nawe ngereyo. Kandi numvayo nabi nkabikomenaho utaza kumburanya. Uncle, I'm too tired. Ngore ndananiwe cyane. If you want to beat rubber leg, you must try hard. Niba ushaka kuzakubita ruburi ugomba kwitoza bihambaye cyangwa se loboli cyangwa se ruburi mu kinyarwanda cyiza. Hasi ubu nkumenye icyayi kandi wajya parike kurega dore ko mwasaze. Never mind. Ngore aya mandazi yose tuzayamaraso we nubyiteho. Mwana abanza ajya ku ruhande na mandazi baraje bakora ifarini fata sha cyamuguye kuzura. You're wasting it. Uri murangiza ifarini ngore fata ha niyo arayangiza. I can. Sinshobora. Nubwo byoroshye cyane nawe ushobora koroshya intoki ukabifata nubwo bivuye kure. It's too soft. Nobody. Biroroshye cyane mwarimu nawe arabeshya abantu barabeshya bagakabya. Yaramuhaye maze mwarimu aragafata. Agake. You see, it is possible. Urabona ko bidushoboka. Confidence. Nta kidashoboka ibintu bipfa kuba bitewe nuko ushaka kandi nanone wishyizemo kuri bu bishobore. Hashize ngahe n'icyo arafyonyagura. Arafyonyora. Arafyonyora. Yarafyonyaguye.
yarafyonyago ariko mana yanyu koko kandi aranangira ni mumye ariko mwarimo nago bishoboka ari ugukura imisumari mu biti yabanje kumwereka urugero suzuma hello uko bawinjiza nuko ayaya unafikiri kwamba ndashobora ayaya ndawi ihamba mbanguroga mbandaga rwabo kwisi data hashize ingahe ndawi ihamba ndagaswi bari ambayo wenyine intoki zirahiye ayaya Remember what I said about uribuka ibyo nakubwiye finding your power and your speed. teranya imbaraga zawe zose kandi nanone wishyire mu mutima kushaka Speed? nishyire mu mutima ushaka hello kirabanza noneho kibitangiraho ahasigaye ukizemo n'ibya gikoboye ibyo mwarimu atakubwiye nta kidashoboka hello kugira ngo umwana azashobore ruburi kugira ngo azashobore ruburi jya uva ku musumari wicaraho ntuhanuke kandi kuwukura bikoroha izo ni umuhatari intoki ebyiri ahasigaye nizo zikora arashaka ruburi hello ruburi yakubise se umwana nawe aramukubita mwarimu arabanza arahagera aho ucomekayo ongera dore ko wegeje ariko koko mwarimu uretse kunyiba koko we yababa we yarikaniriye maze nta kidashobokera umutima ushaka ndawugize hashize ingahe imyitozo iracyakomeje yaramubwiye onkore ngo ntakigera abwira se ko amwigisha ntakigera abwira se ibi byose yiga byiga mu ibanga abyiga teranya imbaraga zose ugushaka kuva mu mutima n'akadigi gakore n'akadigi hello imbaraga ni ukuziteranya umutima ukishiramo ko ari ngombwa ikintu ugomba kugikora umwana ni umuhatari namwe muzagerageza ibyo mubikore bagenzi baca umugani imbwa yiganye inka kunnya mu gipangu irabizira basize benshi ukora ibyo bintu akaguru nikadahera amaferiyamu uzangaye karungu yari ihezemo gusa uyu we ashoboye ibyo kwigorora nakwirirwa ajya kwa muganga akaguru ke ntabwo gapfa guhera amaferiyamu uzamwigane kandi baca umugani ngo umugisha w'imbwa wo guca mu ntabire si wo w'ihene ihene yiganye imbwa guca mu ntabire irabizira bayihondaguye igiti ijya no ku mugozi irahambirwa sasa namwe muzibeshye mukora ibyo uwo mwana akora uzabona izo basi umwana ariga kandi arakora hari gufata sasa ifarini ya mwarimu ntuyangize hari gufata ifarini ntuyangize hasi ni ugupakira nani mu kanwa niba bushizeyo nibyo ntazi ako nako ashyiraho ni ya pari noneho harimo n'urusenda kuki utambwiye ko washyize mu birizi kwanga gufata kaje kubera umubirizi urimo byatumye agwa no mu bindi tugaruka kwa mwarimu sasa se samusanga arimo aritoza nako samusidi wabaye ute ndimo nditoza ceceka ireba ureba imyaka yawe ufite hanyuma umubwire ko urimo kwitoza ku ngufu mwabaye muti bizehe y'iki gihe
kumba urwana rwe ruragarutse rwa Samusidi rwashatse kumucaho papa tambona. Well, hello. Buretse gato sha. And just where the hell have you been? Wahoze he uraturuka unataka wapi mu Giswahili we? Ayaya. I've been out. Nahoze hanze. Maybe this'll teach you. My manners close. Ndakeka nakwigisha tekinike yanjye nari nananza kukubwira. Muze gutangira kwigisha urwana kumbe ruratwika. Hello. Ruratwika. Mbere yajyaga ruhondagura. Ubu rurimo ruramukwepa. We. Wapi? Agachi. What's your blood pressure, Dad? Sinigeze mbishaka kubigukora papa. Kiramwiyaka. I'll just go help Mom cook. Ndeka njye gufasha mama mukuru urambabaje kumbe kiramubeshye nawe yabimenye ko kimubeshye. Urwana rw'igi. Usigaye rwigira hera. Yararukurikiye areba aho ruba rujya buri gitondo. Undusha kungufu ejo bundi rararukubitaga. Zeze iki gihe nazo. Kumbe nze yakurikiye. Yaramukurikiye umwana aritsimba. Kigiye hera. Kumbe Okay, komeza ujyeyo. Twongere tubonane muze cyane akaze gisubira imuhira nta mikino. Sasa muze yakomeje wenyine. Urwana rwo rwatashye kugira hano cyana kinkwepe hera. Kumbe rwatashye kare. That sick brother of mine is still playing tricks. Murumuna wanjye se hariya yarwariye ra se hanatuye reka njya kurora wasanga ari wigishije uruhungu rwanjye nawe namubaza impamvu. Kugera mu nzu nta muntu uhari. Nta muntu uhari. Uwigishije ruya rwana ni murumuna wuyu usibye ko yategeza abwira rwana ko afite na mukuru we na murumuna we. Kugira cya ruburi niwe wari winjiye. Ruburi bwa mbere yaramucitse ubu bari kumwe. Ruburi. Icyana cyatashye nicyo gitabaza gihari. Well now, the old drunk came out to get some fresh air. Muzehe. You won't get away this time. Tekinike y'ubusinzi cyagiye arancitse gusa kuri intro sinyaka kuri muncike. Nanjye ka tekinike kawe narakize kariya k'igihara. Your son and wife will probably join you. Okay, niba warakize reka tugerageze turebe. Put you all in the grave. Mu gihe kitarambiranye abayitegura biteguye kugushyira mu gituro tugaruka imuhira hari wari wateye umuhungu wa Ruburi umunyeshuri ushaka iki? Come on, another debt collector? Vuga nawe uje gutwara umusoro. Don't collect that. Ntabwo ntwara umusoro. Only collect lives. Njyewe ntwara ubuzima. Bwande. Send the seed or his son. Abo muryango ba Samusidi bose. Although it's difficult to tell. Warwana urashaka gupfira hano. Mwibuke iki gikecuru nacyo kirakubita. Big talk, but let's see if you can fight. Reka ndebe ko nari bujyana ubuzima bwawe. Dore umukecuru ku musore. Umukecuru ku musore. Ni umuhungu wa Samusidi. Dore inyecuru. Yeah. Mukecuru. Umusore avanayo. Now let's see what you can do. Reka ndebe icyo wakora. Bleed you in 3 moves. Ijonogo zicumu. Icumu ku mukecuru nawe afite ipanga rye. Nawe yifite umupanga. Hello. Umupanga. Umupanga ku icumu. Umupanga alalalala. Ikariso hanze agaki. Mugonde yagiye hanze. See the light. Gerageza turebe mugonde irarungurutse ariko. Akicarizo mukecuru abuze gatangwa akata akicarizo ku musore. Mu bikombe. Nta kandi wabuze iyo sera. Azana utundi. Urarira iki?
urarira iki ntabwo antemyera hello ni umukecuru kumva urwana rwinjiye buretse aha uje hano iki Saves me having to come and find you. ntabwo nari nzi ko nzongera kubona uramuzira Sure I do. Student of rubber legs. yego ni umunyeshuri wa ruburi My teacher didn't save you. You'd be stone dead now. iyaba mwarimu wanjye ataragukijije ubu wakaba But it's my turn now to teach you. wakabaye uri umupfu Watch him. The best you can do is ntakarutaho wakora Careful, I'm not very good with spears. hello yeah hello So what's your feeling? umunyeshuri wa ruburi Word for that shoe. You need the point. umuntu arya inkweto yera icumu Now start crawling. Kill me. Go ahead. But my master will finish them. yumva nyica ni hahandi komeza ni hahandi mwarimu wanjye araza kwica papa wawe kumbe koko mwarimu na se w'umwana bari hakuno mwarimu ruburi ari kumwe na samusidi ruburi afite tekinike ye niyo And it's for you. akankazaniye wowe irebere mwibuka aho barwanira hari umuntu wibera mu sanduku hari uwamuvanyeyo ruburi umukorozi I just saved your life. ni wowe nyije ubuzima bwawe Bastard. wakigoryo Not your concern. You think I'm not good enough? ntabwo bikorera waketse ko nishoboreye kurwanira atari imirwane yanjye atari myiza Like helping out. umva ushaka kumufasha I oya only use my mouth, not my fist. umva njyewe ndakoresha umunwa wanjye kumubwira naba yinaniwe yinanirwe umva ceceka winambwira urakeka sinamwikubitira baratangira Hey, leave me out. mundeke mbivemo hakuno umugeri urarisha umugeri wiganjemo inshyi meranje ya byombi ingumi nazo zirimo umugeri nta mikino ihari kandi izo ruburi Hey, brother, be careful of his drunk manners, kid. muvandimwe cunga ako gatekinike ke karanica ako ngako So you don't need help. nta bufasha harya ukeneye How long to wait? none se uragiye kuraza gutinda bingana iki zivayo zivayo Just one move left. muvandimwe komeza ucunga hasigaye tekinike imwe agiye kugukubitisha ruburi arakubita muzehe baramukandagiye kumva agahungu ke kaje habuze gato ruburi ngo bamutere igiti That guy giving you trouble? mwari mu kiriya kigoryi nicyo kikuzanira ibibazo Oh, drunk, move aside. muzehe I'll be fine. igira ku ruhande ako kana karaza kugikubita iki kizehe Worry. warugoryi papa ntugire ikibazo You want to die? wa mwana urashaka gupfa nanjye yanjombye se uraza kujyanayo tubuno twabajya ku ruhande Stupid. After losing to my pupil, you'll fight me. umva wa mwana we nkubise siko urakeka niho uri burwane nanjye My pleasure to send you both to hell. ni byiza noneho ndishimye kubohereza mwembi mu kuzimu Ha. Too speared you think that is? urakeka iryo cumu rivuye kwica ndi yibuka ko ari iry'agasore ke Pupil was a real pusher. none wicunge nkuko nishe agahungu kawe niko nangiye kuguhitana ayaya yegera hafi Hey, pupil, you do your best and you watch it. wakana we gerageza wivuye inyuma hanyuma kandi umucunge papa uranyobewe mimi ndajomba sasa umucango nawe wahereye umucango akana karakubita nibuke mwarimu yarajyaga akabwira wishyizemo uko ushoboye ikintu ni ngombwa kugikora halo kandi nanone ukurikije imbaraga zawe zose ukazishyiramo Hey, you'll never escape me like that. ntabwo kuri iyi nshuro uri buncike halo njonogo hey. Check your pulse. isuzume neza muzehe ni umucango
Drunken spills his cup. urushyi urwo ni urushyi niko barwita ruburi umwana mushyiramo heya uruswe ruransuzuguye umwana arasuzugura umugeri heya akandi gasuzuguro urwana rurasuzugura zivayo ni igihe cyo kwiruhutsa gusa ushyiramo n'imbaraga ruburi ku mwana muto baba amereye nabi kabisa akabona none yaragahonze kumbe ni imipango y'umwana byumva ko umuntu ugenda atyo ubyumvisha ute akagongo nako karababaza se halo ruburi ku mwana ruburi ku mwana umugeri hayaya ukumvisha ute ni keza byumva ko umuntu ugutonora ubwanwa yarangiza akakubaza uko ubyumvishe baracyarwana imirwano iracyakomeje Feeling dizzy then? ndabona ufite akazi kenshi uyu munsi arongera avayo You got a headache? umutwe ntacyo wakorara halo dore urwana muvunnye akaguru halo ikirenge nacyo feriyamu we yayinjiyemo akarungu halo ongera ubivuge aho se na feriyamu yinjiye mu nda dore umucango ni urwana ruto niba ushaka ibyago ndacyabikuzanira umucango mwanenge umutima ntabwo gitera urushyi rubuli arakubita avanayo yayindi iyo y'igihara nta mikino we ruswende iyo yicungira nica iyo se yakwica ndekereka atari jyewe birebere dore umwana kuri ruburi umugabo arakubita nk'uruburi neza uwo ni umugeri uwo witwa umugeri injonoga aracyazifite ayaya gikomeza kuza nuko cyagibonye ibyo gusa ariko uranyibye halo ongera uvuge ko nawe bakwibye aya none waranyubikiriye mba nkuroga I thought that I told you not to get involved. Uharwane nakubwiye nuza kwinjira mu bintu. You're going to die. Ugiye gupfa neza dore nakubwiye. I haven't started the fight yet. Ntabwo uyu mwana aracyakurusha wagisaze nubwo umupinga. Bararwana ibyo gupfa nta mikino kandi. Izo iyo ni ingumi. Yebawe nuko ngubise mu nda muze nawe akababara. Urwana rwe baruriho barahondagura. Umugeri halo nani agasuzuguro iki z'umugeri uvuyemo iki so nuko ngubise kwitama none nkagwa no ku giti You go crazy. Wa mwana Go berserk and kill him. none genda nk'umusazi umwana wimushora ariko uzi ko uhubutse arya icyo kidahiye umwana nawe gucunga atya mwarimu amubwiye kugenda nk'umusazi yaje nk'umusazi noneho ku bisazi ni ukuza ku bisazi ndazana ku bisazi nubwo wankubita niyahura
bamukubise umwana yiyahura gukubitira ikigabo. Dore ibisazi, dore ibisazi, dore ibisazi, aracyaza va ku bintu. Araterura, nta mikino asigaye, yakweze ikigabo, yagikweze nka karuzo, ijosi aragondogora, nta mikino. Hashize ingahe Ruburi sibwo avuye ku bintu, bose baragwana hasi. Baba we sasa papa w'u Rwanda yaraje kurushima maze rumubonamo Ruburi nanone, kumbe Ruburi yapfuye. Uyu si Ruburira papa wacu, uyu si Ruburi, si Ruburi ndora hagaki, si Ruburi kumbe ni papa. Wasaze ndisiko wawe warwana wari wabona unankubise ingumi dore ko abana b'iki gihe. Mimi ndakujomba. Allo sibwo atangiranye na se. Yego cyano ziko gisaze nakibwe kize kubisaze none kiracyasara. Wewe nisiko sha yagiye kukibuza dusiga icyana gifashe sama kabutura. Agafilime kagera ku musozo kitwaga Dance of the Drunk Mantis. Mwakoze kuza kandi muramuki turabakunda.